Hanyuma rero ibintu bijyanye n'umurwayi wanjye cyangwa umugore wanjye, umudamu wanjye amaze nk'amezi 4 yarafashwe n'uburwayi. Hanyuma yagiye arwara, nkagenda mbona ananuka, akagenda asubira inyuma, atangira kujya ambwira ngo yumva isereri. Bukeye nkumva arambwiye ngo agera igihe akumva ngo umwuka uri kuba mukeya, ngo umwuka ukagabanyuka. Ndamubwira tujya kwa muganga, bamufata ibizami, basanga ngo arwaye umuvuduko, bashyiramo n'igifu. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo ajya ku miti bamwandikiye, arayikora irarangira, ntibyagira icyo bitanga. Asubirayo, barongera bamufata ibizami, nanone bamuha indi. Hanyuma mu magambo arambuye, ikintu navuga ngo kijyanye no kuva igihe noneho byabaye danger cyane ni ukuva mu mpera z'ukwa 11, kuko twinjiye mu kwa 12 yarageze mu bitaro Rwinkwavu, amaramo icyo gihe cyose. Yavuyeyo agiye kumarayo ukwezi, bamuzana i Rwamagana. Hanyuma yaje i Rwamagana kuko i Rwinkwavu aribwo bavumbuye ko arwaye impyiko, ariko impyiko ntitwari tuzizi. Bazibona rero zaramurenze, ari ukumuzana i Rwamagana bakamushyira kuri dialyse, kuko yari yabaye nk'umusazi, asigaye avuga ibintu biterekeranye, akavuga abantu navuga ngo bapfuye, akavuga abantu tutazi. Mukaba muri mu bitaro, akavuga ngo duhingure dutahe, ngo ntago nguma guhinga.